amaze gusobanukirwa hanene. Ni event twagejeje kwigira event ikomeye. Abanyarwanda bakunze ibintu bisobanutse cyane na urabizi. Twagejeje kubigira ibintu byiza nubwo ari by'umwuka ariko tunabigire ibintu byiza ku buryo buri wese bisa nkaho nyine ni event nziza. Urabona hano hanze hari ama events menshi aba atari spiritual, ugasanga abarokore benshi bakuruwe nawe ma events kubera ko bayateguwe neza ahantu heza, ugasanga bigiyemo atabikunze ariko kubera ukuntu biri byena organize rero kwanze gukora ibintu byiza ku buryo buri muntu wese yabyisangamo. Ariko nanone turizeye yuko tuzabona abantu benshi, turabyizeye. Abanyarwanda maze gusobanukirwa ku buryo konsert kwijyamo atanze n'amafaranga, numva ari ibintu byoroshye. Harimo umuntu wifuza kuza ariko udafite ubwo bushobozi? Adafite ubushobozi, abantu badafite ubushobozi aramutse aje nabwo nta kibazo. Mu by'ukuri hari abantu ashobora kuza ashaka igiterane kukizamo adafite means, ntabwo bivuze ko atakwinjira. Ariko mu by'ukuri twashyizeho ubwo buryo bisanzwe, twabitekereje ko hashobora kuzabaho abantu bamwe bashobora kuba batabona means ariko bashobora kwatendinga ku buryo ubwo buryo nabwo twarabuteguye. Murakoze, basi nari mfite ikibazo gisa nkaho cyari iruhande gatoya n'igitaramo. Yego. Muvuze yuko mu gitaramo azaba ari kuramya, azi mu gasije ubuhanuzi. Abazitabira igitaramo bamwe bakeneye barababaye bararushye bakeneye kumva ijwi ry'Imana. Ariko ikibazo kiri ubu nuko muri bariya abantu barushye bakeneye kumva ijwi ry'Imana koko. Bamwe bakibaza bati turi kurahe, dore ko bamwe basiye babigira business, bamwe babikora ku nyungu zabo. Tugende mu gitaramo kigiye kuba, ni iki wabwira uzitabira n'izo gitaramo? Warubajije neza ku bijyanye n'ibyo twavuze ko azabamo n'ubuhanuzi. Mu by'ukuri ubuhanuzi bugira uburyo bwinshi, buriya guhanura ni uburyo bwinshi butandukanye. Hariho ama metode yo guhanura irenga n'ijana. Tuza making a sure ko dukoresha metodologia yayindi ituma abantu bamenya ko ari Imana iri kuvuga first of all. Kuko biragoye ko umuntu yakwemera ko Imana ivuze ari ryo uvuze, ariko Imana mpaye uburyo nkomvekamo abantu kugira ngo bamenye ko ari ivuze. Hari ibimenyetso Imana itanga, n'urugero ushobora kuhereza nk'umuntu ukamubwira mutaziranye, ukamubwira amazina ye, n'urugero ukabwira ati witwa kanaka utuye aha, n'urugero ufite ibibazo ibi n'ibi wabigeze kwa gatanu, n'urugero ibyo Imana ijya ibinkoresha. Ntabwo navuga ko ari byo byikoresha, icyo ni ikimenyetso cyamenyesha umuntu ko Imana iri kuvugana nawe. Kuko ntabwo tuziranye, nta muntu wenda baziranye tuziranye ngo abe yavuze ibye. Ibi ni ibiba kenshi mu materaniro yacu, ku buryo umuntu yamenya neza ngo Imana iri kuvugana nanjye. Komsa wamubwira noneho ibyo Imana iri kuvuga muri ejo hazaza, cyangwa se wamuha ijambo ry'ihumura akamenya ngo ibi ntabwo bivuye kuri Prophet Sultan, ahubwo bivuye ku Mana. Menye neza ko Imana ivuganye nanjye. Hanyuma nabwira abazadukurikirana ko hari uburyo bwinshi Imana ikoramo. Nabashishikariza cyane kwitabira ahanini iki gitaramo mu kuririmbira Imana. Hari ahantu henshi ndanye nkunda kuririmbira Imana, hari ahantu henshi twari turirimba. Ndibuka nko Mutara twiyeze gufata igihe kinini cyo kuririmba, Imana inyagira ko tubwiriza cyadusenga turangisha. Imana yambwiye ati hano hari abantu bakize benshi, ndabaza kugira ngo numve ko ari ukuri. Ndibuka mama umwe wari umaze imyaka icumi ukuboko kwe guhinamiranye, aza gutanga ubuhamya yuko ukuboko kwe yabonye turi guhimbaza tubyinira Imana, nawe yumva yakomera Imana amashyi, cya kiganza cye kirarambuka.
nababwira abazadukurikirana cyangwa se abazaza yuko baza kwifatanya natwe iteka mu byanditswe cyangwa se no mu buzima bwa buri munsi. Iyo abantu bari kuririmbira Imana mu mwuka umwe akabuza umwuka w'Imana amanuka, nubwo haba atari ubuhanuzi, hari ukubaho kw'Imana kuza kugakiza abantu. Kwinjira hariho amatike ya VIP, harimo n'amatike asanzwe. Ndamubwira tugeze kumva ko guhanura hagiye guhanura muri VIP umuntu akishyura amafaranga ya VIP. Uzakenera ko umuhanura mu buryo buri VIP hariho bizakora. Biriya iriya gahunda ndabanza wenda ku icyo kibazo cya nyuma mbajije, murakoze. Ibijyanye no guhanura bya VIP wenda ngo abantu batange amafaranga, ibyo ni ibintu bikigeze kubaho igihe cyashize, ariko ubu ngubu ntabwo bikibaho. Mu by'ukuri iki gitaramo ahanini kiri best kuramya Imana. Navuga ko kubwiriza guhanura ni akantu gatoya gatoya pe. Abantu bagomba ku expecting ikintu kimwe, kuza kuririmbira Imana. First of all, dushaka kuririmbira Imana, nubwo nta n'urugero dushaka no gufashwa simpanure sinanabwirize n'urugero hanze. Dushobora kubyinira Imana tugataha nta kubwiriza, nta n'uhagaritse non-stop amasaha 12 amasangahe. Ariko nanone icyo navuga nsubiza nanone ku bijyanye n'icyo rubaje cyiza, ndetse nifuza ko n'Abanyarwanda bamenya no ku isi, Pawulo yaravuze ngo impano y'ubuhanuzi cyangwa umwuka w'abahanuzi ugengwa na banyirawo. Isomye neza muri Bible ubona kugengwa cyangwa se no gukontrolwa na banyirawo. Hari level yo guhanura ugeramo anytime ukabahanura anytime, ntabwo ari Imana ibigena, ahubwo ni umuhanuzi. Ndabaha urugero nka Samson, yari afite uburyo ikunkumuramo. Ntabwo buri gihe Samson waga afite imbaraga, ariko yari afite uburyo umwe akoresha amavuta agahita azamuka, ako kanya ahuye n'ikintu agahita ikunkumura amavuta yo kurwana umwuka w'imbaraga watangiye gukora. Rero n'umwuka w'ubuhanuzi ni ugukora igihe nkanjye igihe cyose nahanura mfite uburyo nitwaramo, ku buryo ushobora kubwira ngo Satani ndaza guhanurira. Hanyuma hari uburyo mbigenzamo, hari ibanga ryanjye mfite nkoresha umwuka w'ubuhanuzi ukazamuka. Kandi ikintu kimwe, uburyo mpanuramo nta muntu ushobora kubipinga, kubera yuko uburyo mpanuramo ni uburyo bubiri. Mvuga ibyabaye first of all kuri wowe, uzi tutaziranye ku buryo ninkubwira ibigiye kuba utari uvuge ngo ndi gupapira mpanura noroheje, ku buryo byoroshye ko umuntu umubwiye ejo azaza kuba kumva noroheje ashobora kutemera. Ariko iyo nkubwiye ibyashize nubwo nawe noroheje, ni wowe ubizi, ndabyoroshye ko wamenya ko Imana ikubwira nawe. Rero wenda igisubizo ni kimwe, nta muntu ushobora kuba ubuhanuzi ku muhanuzi wamubwiye ko ari bantu. Cyakoze hari inzego zo guhanura, nanjye ibyo ngibyo ntabwo nabigiraga kera, maze imyaka 10 mpanura. Navuga ko mu myaka 3 ishize nibwo navuga ko ndi capable guhanura anytime, bitewe n'uko umwuka w'abahanuzi ugengwa na banyirawo. Umuhanuzi ashobora gukupa ubuhanuzi, ashobora guhanura ku kanya. Thank you. Pastor, twemerere ubutumwa watanga ku bantu bakinisha ijwi ry'Imana, bavuga ko Imana yavuze kandi mu by'ukuri ntabwo iba yavuze, ni nabyo batuma isura ihinduka. Isura igira icyo uvuga cyangwa se nk'ubutumwa wagera bene nk'abo bantu bavuga ko Imana yavuze, nyamara nta Imana ntabwo iba yavuze. Natwe tuzi uko Imana ivuga, ngewe ni umukristo, ariko ari amakuru twakira. Umuntu akakubwira ati Imana yavuze, wenda ntabwo wenda nk'urugero umuntu yaragiye ahantu umuntu waho ngaho uwo mudamu yari umusambanyi, ariko ntiyamubwira ibijyanye n'ibyaha bye, kuko noneho bitewe n'uko yari yamwakiriye amutekera inyama umuntu ararya arahaga, harangije ati
imana yavuze bitewe nuko bari bamwakiriye bene nk'abo bantu bakikijwe iby'imana n'icyo navuga ko ntabwo bakinishijwe iry'imana ahubwo nababeshye kuko ntabwo ijwi ry'imana rikinishwa wenda ngo imana ibemerere kwikinisha ariko nanone mu yindi mvugo nziza koko navuga ko harimo bamwe bita abahanuzi atari abahanuzi biroroshye kumenya umuhanuzi hari uburyo bubiri bw'abahanuzi hari abahanuzi babiri navuga ko ari abukure ariko nanone ndonya mvuge mu yindi mvugo hari umuhanuzi uhanzweho n'imyuka mibi ashobora guhanura ibintu bikaba ari byo abantu bakeneye kumenya uburyo bubiri bw'abahanuzi hari abahanuzi babiri b'ukuri hari n'abandi bahanuzi babiri batari ukuri hari umuhanuzi w'ukuri navuga ngo ufite impano yo guhana ariko atari imana uwo nguwo ni muhura azakubwira iva ku myuka ye kandi use ni he's a prophet ariko ntagakwiye guhanura wenda arishushanya ariko hari n'abandi bahanuzi babeshye ko ari abahanuzi atari umuhanuzi w'imana atari n'umuhanuzi wenda wasekibi navuga ko abavuga ko imana ivuze itavuze bashaka ikindi cyo bakora hano hanze hari ibintu byinshi byo gukora nta n'impamvu yo kwitirira icyo utari cyo kandi ku isi hari ibintu byinshi byo gukora hanyuma nashishikariza abahanuzi b'ukuri ko baba maso hari amahame ngenderwaho y'abahanuzi kugira ngo barusheho gukura mu mwuka w'ubuhanuzi ikindi nashishikariza abantu bamenya ko umuntu ari umuhanuzi either ari umuhanuzi wa sekibi cyangwa w'imana icya mbere ni ukumenya ko umuntu ari umuhanuzi afite gift yo guhanura mbere yo kubanza kudisena ngo ni uw'imana cyangwa se ni uw'imana ese undi muntu koko afite gift afite impano yo guhanura ibyo ari guhanuraho ko abikura ahantu utitaye ngo ava ku mana cyangwa ntava ku mana umuhanuzi mu by'ukuri aba afite ikimenyetso agomba gutanga ko ibyo ari kuvuga ari ukuri n'ibyo avuga bizaba ko bizaba ubundi umuntu aguhanuriye uba agakwiye kuva imbere ye uzi ngo uyu muntu ni umuhanuzi Yesu yabwiye wa mudamu w'umusamariya akazi ngo nzanira umugabo wawe undi avuga ngo nta mugabo mfite Yesu avuga tubuze ukuri wari ufite abagabo batandatu n'uwo mwabaranye umunsi ntabwo ari uwawe undi ahita avuga ati menye ko uri umuhanuzi kuko amubwiye ibyo azi ni ukuvuga ngo rero abantu bakwiye kumenya abahanuzi b'ukuri cyangwa se ko umuntu ari umuhanuzi first of all utitaye umwuka umukoresha kumenya ko ubwabyo umuntu afite gift ni uko akubwira ibyo usanzwe uzi mbere yo kubwira ejo hazaza nabanza kubwira ejo hashize icyo ni ikimenyetso rero nabwira abanyarwanda n'abantu bose bakunda umwuka w'ubuhanuzi kugira ngo umenye ko umuntu ari umuhanuzi kuko benshi baguye mu mutego wo kwakira abantu ko ari abahanuzi bakababwira n'ibintu bitazaba kumva umuntu si umuhanuzi ni uwiyitirira ku muhanuzi